Nyine ibi biraza gusaba yuko Nkuyemo ikariso biraza kugoma. gusaba ko ukuramo ikariso Oya, neza. ariko babarira Sibyo? basi. Nkabigukora. Reka nkore, wabyumvise Maze ukuntu ari reka sawa basi gukoraho? nkomeze nyambare Uri ubundi kumva ukureho ngaho? ku Reka ruhande. nkorere inyuma wumve uri kumva umeze gute. Mana we! Uri Bebe kumva wawe. Uri kumva umeze gute? Ntushe ubwo, Mana yanjye. Uri kumva bimeze gute? Daddy mba Si sawa? Si sawa? Yewe we! Ngaho mba nkakubiyeho kandi ubwo uracyambaye, mba nkakubiyeho. Ariko nyine ugira gakeya. Ngaho rero, ngaho rero, kugira ngo bigende neza, sibyo? Ntanabikubwiye kandi ibintu ngiye kuguha urabizi, sibyo? Ngaho rero ubwo windushya nanjye ubwo njya kubigukuriramo, urabona ikariso wambaye nanjye yanshanze, ndabona ifite n'imashini ku ruhande, byanyobeye. Reka nayibonye cya gihe uri kunyereka ya tatouage. Ngaho yikoreremo, ntago nabishobora Ariko wakaroshye daddy. Ugire gakeya. Tugiye kuyikuramo se? Ngaho Ukurureho yikuremo. gake gake. Umuntu wabinkuriye yankururaga gake gake, ntabwo yambabazaga. Ngaho yikuremo, sibyo? Oh, yo, uzi ko ari na nziza, za nano mbanze nyirebe wowe. Ewe we, uzi ko uri umusirimu. Ikariso. Ntuse nk'utu ufite tungahe? Nyine. Ariko uzi ko soni burya nibagiwe. Ako nyine hari utundi tugezweho turutu. Tugura ngahe se? Bura tugura nkangahe? Agapaki kagura nka 30. 50 ari make cyane se? Iyi na 30. Arya mfite ikaramu hano ba. Ngiyi nayibonye, aka gatabo kashe. Dore ngaka. Wow, daddy. Buretse ntiwandikira agasheke Ubwo gatoya, nyine- ariko gatoya, ntuzabibwiye mama wawe, uzagende nyine mu kanya nka nimugoroba ujye Ariko gushopinga. urashyiraho na ya Ndaje supermarket. nkwereke, nta kibazo. Akira, akira se. Ese 200 daddy. se ahagije se? Ntuye supermarket sinabwo nzajya. Oya nyine, ngiye kuba nguhaye kujya kugura utundi dukariso. Wowe nta kibazo nyine. Mana we, angahe? 200 se turavamo tuzakumaza byibura nk'ukwezi kumwe. Isuwe. Mwakira ariko, noneho urabona ko wayikuyemo, mbona ni sawa, sibyo? Daddy, urakoze. Ryama hano nkwereke. Daddy, kuri gakeya, sibyo? Ryama gutya nkwereke, ngaho tandaraza. Soni ufite, uzi ko ufite ibintu byiza, Soni. Baba we, ni byiza sha, noneho ufite Daddy, isuku. Rukuntera isoni. Oya daddy, nta kibazo, uzi ukuntu ufite isuku. Ndi nka papa wawe, nta kibazo. Daddy, ibi bintu. Kandi ubundi ntukazajya unanenya burya, kuko se urabona njyewe ntasa neza? Sinsa neza se? Daddy, nose mama bimenye? Akusha Soni, ndumva nkonje rero, sibyo? Ndakonje kandi ndamutse ndyamye Kandi turyamye hano mu ntebe nta kibazo? Oya, Reka tube twiryamye hano mu ntebe ariko. Nose Nyine, mama se ubwo nta wari kibazo. ugiye kunkorera? Gusa hari icyo utama Soni? Byarangiye. Uko wabibonye hari ikintu utamara? Oya, daddy, ntabwo. Ahubwo reka nkubwire, sibyo? Nkururira nk'uko wabimbwiye. Ngaho tega neza nkwereke, tega. Uri kumva bimeze gute? Uyagira gakeya, Yewe, kubabara kurura gake. Gake gake. Uri kumva bimeze gute? None se utangiye no kuzana utuzi noneho? Niko burya urananyara sha. Urananyara. Uri gukurura gusa ko numva ntazi ukuntu bimeze. Uri kumva bimeze gute? Nyine. Uri kumva bimeze gute? Ongera wumve neza. Inkoze hano si uri kumva bimeze gute? Reka ibyo gukuramo mberetse nkumvishe, reka nkore hano wumve uri kumva bimeze gute. Uri kumva bimeze gute? Ni byiza. Uri nawe ndi kubona utangiye kumfata. Uri kumva ari byiza gutyo? Uri kumva bimeze gute? None Mama yarakize. Yarakize se? Oya, nta kibazo se, ko nawe nta kabuza ko bihari. Ntushaka ukoreho nawe, nta kibazo. Oya, ntabwo aba yishimye, aba yishimye. Nawe kora wumve, wigira isoni, wininya nini, nta kibazo. Niko Soni, nkoraho hano, ukora hano nkwereke. Ukore he? None se ariko rero Soni, nawe mba twumvikane nkubwire. Numva nyine nkubwire, urabizi nakwemereye iduka bitari muri gahunda, kandi nakubwiye ko naya modoka iriya murayizi si nziza se? Sinakwiye ko nzahita nyiguha se? Kandi urabizi ko yari hagati yanjye nawe, n'ibanga ryanjye nawe, sinshaka ko mama wawe azamenya ko nagushingira. Bimenye ni ukuri yanjye. None rero umva ikintu nshaka Soni, ikintu nshaka rwose, nawe tugomba kuryamana, uri kumva? Urabibona, nawe tugomba kuryamana, kuko ibyo bintu byose ngiye kugukorera, uri kumva, tugomba kuryamana kuko. Tata, no. Tugomba kuryamana rwose kuko Oya, kuryamana, nkaryamana na daddy? Cyane, hari ikibazo se? Hega nta kibazo. Oya. None biriya bintu mbere kubiguha. Oya nyine, nabyo ndabishaka kubera abana twigana benshi ni abakire nyine. Wowe nawe ariko uri umwana w'umukire kuko uramfite, nose wabura iki? None se mama ntabwo? Mama se, mama ntabwo azabimenya nk'uko nakusezeranyije ko ririya duka ngiye Ntabwo kuguha. azabimenya. Usibye imodoka yonyine, nzamubwira ati ntabwo azajya agenda n'amaguru umwana buri gihe. Gusa nyine Ko numvise ntarembye. biryoshye. Nibyo se. Ariko Yewe, wigira ikibazo, rama tugiye kwiryamanira, nta kibazo nka daddy akora ikibazo ibyumweru Ariko bidufitanye se uza wishimye. nabonye ufite ikirindi. Oya, ntabwo. Hega nawe se ntureba, uretse nkumvishe nshyizemo Kari agatoki se kinini. Nshyizemo agatoki, uri kumva ameze gute? Ewe. Uri kumva, umva noneho ebyiri se ntizagiye yakosha. Nawe uri umwana mwiza burya, ntabwo nari mbizi. Daddy nawe. Ngaho rero, ureba ko utangiye Gusa turabikora hano muri salo? Hano muri salo se urashaka tugiye mwana? Tugiye hehe? Daddy, mwana. Ahantu wumva rwose ugiye kuba neza nka kwa kundi nyine wabibonye muri filime. Ese wabonye ukuntu baba bishimye? Ngaho. Nta kibazo. Daddy, mama nabimenye. Oya, ntabwo yabimenya rwose. Ibaze mama bamenye ko namuciye inyuma. Ngaho mfunguro n'umukandara ahubwo. Hano we. Mfunguro Uzi n'umukandara. kumbona n'ubundi. Kumbona n'ubundi. Mfunguro n'umukandara ahubwo. Ndumva wabonye. Oya, ufungure nta bwoba se, sinkumvishe ukuntu bimeze, wumvishe bitaryoshye? None ibibazo iyo nigeramo ukuntu biba bimeze. Gusa nyine ni byiza. Wabyumvise nawe? Byiza cyane, mama yarakize. Iyo pantaro yinkiri hariya. Ngaho ngwino nkwereke. Oh, si wumva? Daddy nyine uri kugira cyane kandi daddy nyine gira gakeya, ndi kumva ari ukuntu kingana, ni kinini, noneho cyose uri kugishyiramo, gishyiramo gake gakeya. Oh, none se uhise ubabara koko? Ni kinini rega, ari ukuntu kingana, gishyiramo gake Uko gakeya. nguko se? Noneho gutya bisaho. Uko nguko. Gake gake gake. Sonia, Sonia, Sonia. Oui, daddy. Bite? Daddy, kuje kare. Ahubwo se aka kanya imirimo twagusigiye wahise uyisoza? Yego mana yanjye, mbona nari niryamiye maze. Umeze gute? Meze neza, none se kuje kare bimeze bite? Sha, wavuze ko wabuze gato k'indege yari imusize. Yo. Habuze gatoya rwose. Ni iminota mike cyane ibuze. Usiko nari nzi ko muri butindeho. Oya, ntabwo twari gutinda kuko n'ubundi yari yakererewe. Oh, yewe, twamutindije. Nta kundi, ariko yagiye, Imana ishimwe. Ah, bo, wabaye unzaniye amazi yo kunywa? Amazi? Ndashaka amazi yo kunywa. Ah, okay. Urakoze. Ah, ndumva nakonje rwose, ariko uzi kumpitiramo ibintu nkunda. Cyane. Erega uri daddy mwiza. Cyane rega, we na mama wawe ndabakunda rwose. Cyane. Nta kibazo, nta hantu nabashyira rwose. Se ubwo mbona ushaka kugenda se biti? Nyine hari ibyo nari ndimo mu cyumba. Ah, ibyo byihoreye, ngwino wicarire hano iruhande rwanjye tujye tuganira, nta kibazo. Mwari ikibazo se? Ahubwo nta kibazo n'ubundi, ngwino wicarire hano. Gusa se nkabanza ngasoza ibyo nari ndimo ko nitanze, nta kibazo. Ubu se oya, yana mu rugo n'ubundi humura, ntabwo nkukubita, ntabwo nkukubita n'ubundi, iyizire tube tuganira, rigira ngo biba ari byinshi n'ubundi. Ko daddy nawe. Wagira ngo ntabwo wari unkumbuye pe. Ubu irungu ubu aka kanya nyine wise wumva ufite irungu aka kanya mama agiye. Ndumva namukurikira. Ego. Ariko kubera ko ngufite n'ubundi nta kibazo. Nawe ubundi soni se ugira ngo yewe neza neza, umva uri meze nka mama wawe, wagira ngo agiye mu nda aragaruka rwose. Umva ufite ukuntu ujya useka noneho. Ufite ukuntu ujya useka rwose nk'uko nguko nyine wabibonye. Useka neza rwose. Umva, uzi ewe. Urakoze. Ntegereje umusore uzaza kukunsaba, aho se nzagutangara. Ibintu byose uraberwa, uzi ko nta mwenda nari nakugurira ngo musubizeyo byose nyine, urumva ikibuno aba ari sawa. Ariko nawe rero urakabye. Naho ubundi sonisha, umva. Imyenda yose ndayizana, Ah, ko daddy iminsi we. igukwira nta Se kibazo. Daddy we. Umva, none se nawe. rega ufite ikibuno kinini, Oya, n'ubundi bihita bihura rwose, nta kibazo. Uri kuvuga unkubita ku mabuno Eh, ariko. None se rega nta kibazo burya, ahubwo igira hino ukubwire. Ah, oya, ariko ntabwo Uri kure hano nta yanjye kibazo. kandi amakara aba akonje, Oya, ntabwo ubizi. n'usuko kureba. Oya, nshyiraho amaguru nta kibazo, yashyire Nawe hano nta uri kibazo. gukabya. Nshyiraho amaguru nta kibazo rwose. None se rega umwana Ariko wanjye, daddy we. uri umukobwa wanjye, nta kibazo. Ah. Erega ndakiza sha, mbega amatama. Oya, daddy, Niko. kera kumura ukabya. Oya, nta kibazo buriya. Oya. Aka gapira se ahubwo uko mbona, wagira ngo ni gatoya kagusize Agakino se. mwambaye se? Ya. None se Ntabwo ari gato, ni gutya kameze, ni gutya gateye. Aya mabere, umaze kugira amabere angana gutya. Yego, oya daddy, ntabwo Oya se, amabere. Uri umwana nta kibazo, oya se ufite ikihe kibazo ra? Oya nawe. Ufite ibere ryiza. Oya daddy, ntabwo ari ngombwa biri. Oya, nta kibazo buriya. Harya ejo bundi ni wari uri kumbwira ngo ukumbuye gusohoka? Si wari uri kumbwira se? Iyi ndabikumbuye. Kandi warambwiye ngo na Uganda ntabwo uhazi, ngo nturajyayo, ariko narakubwiye ati tureke kwihuta cyane, mbanze nkujyane nko kuri Muhazi. Mana we, sindajya. Cyangwa Yesu. ujyane nk'igisenyi kuri Tamutamu. Hari ikibazo? Daddy, tuzajyayo ryari? Umva, tuzajyayo rwose, ariko ndakonje, ndumva nkonje. Nkuzanire, nkuzanire. Oya, egera hino nta kibazo, ubaye nyine turi kumwe twegeranye nta kibazo. None se daddy, njye ndi umupira, reka nkuzanire umupira. None se ugiye ugasanga ndwaye umusonga kuko Oya, ntabwo wababara. rwarwara umusonga. Nturebe ukuntu wari umfashe ko ongera sha, ongera gutyo nta kibazo. Oya daddy, Oya, nta ntabwo musonga biri hari ngombwa. ikibazo. Hanyuma na telefone yawe nabonye yaramenetse kandi. Yaramenetse na mama narabimubwira, arambwira ngo azambwira, ndategereza. Uyu ariko daddy, wowe. None se hano ku matako n'ibiki watayeho koko? Ah, Sonia, nari ndi kukubaza ibintu tuno tw'ibimenyeho, uzi ko hari nagize ngo ni Gusa utuntu uri umenyeho. kuzamurira ijipo. We, iyo ni tatouage ndi kureba se? Oya Sonia, Si uyibonye? None se wayishyizeho ryari, undi hehe se? Mbonye maranye igihe. None se reka turebe, reka turebe. Oya daddy, ntabwo nakwereka Oya sha, rwose. reka turebe. Irazamuka ikagera no ku Hari mukondo. ikibazo se? Hari ikibazo ari Ah, oya daddy, oya. Ahubwo uzi ko Soni akiri mu 20 uze gukoresha inzara zo ku maguru, ndabona. Daddy, urakoze. Siko mu bagema 5000 ujya gukoresha inzara. 5000, 5000. Wow. Si 5000 ninjira mu ahantu ngiye kuguramo akabomo. Mana we. Akira. 20. Oh, kandi numve hano umufuka, ndumva akira n'ayandi. Andi 20. Akira Wow, n'ayandi daddy, ukoresha urakoze. n'izo ku ntoki nta kibazo. Wow. Ariko rero nari ndimo ndakubwira, wanyeretse 40. Nyereka agatatuwaje turebe, ndabona ari keza di, nzabwira mama wawe nzakamushyirishirize. Ego. Aya mama arakuze nawe. Ni icyuki, ubona ari icyuma. Oya. None se daddy, uzana ukageza uko wageze ejo. Komeza uzamure sha turebe. Reka sha, nyereka sha, zamura turebe. Daddy, ni ukuri ibi bintu biterwa, daddy, uzi ko mama Nta itayizi. bwoba, bambwiye ntayazi. Ntabwo ayizi. Oh. Reka mbe nkubwire. None ubwo ufite ubwoba ko nzabimubwira? Wahita ubimubwira, ntabwo Oya. mbabarira. Oya. Basi. Oya, uko se yabikora ibyo bintu? Ntabwo uzabivuga. Ntabwo yabikora. Eh. Njye ntabwo nabikora, sinabivuga, si ubizi? Ahubwo Ariko nyereka nyine sha ndumva mfite turebe. ubwoba, mama Nyereka sha. ayibonye yanyica. Numfata neza nzanagushyirishiriza n'akandi. Oya nyine itonde, reka mbaye nizamurire. Oya ariko. Oya, reka ngufashe rero mwana Oya, reka wanjye. nizamurire. Sha, wivunika amazi. Oya, reka ndabikora. Yamaye, Nta uzi ko ari kibazo. nziza? Oh, ni Reba ahantu nziza sha. uzamukira hose. Uzi kugera na ruguru sha. Irakomeza se? Daddy, ntuzabibwire mama. Ntabwo nabivuga mwana. Ih, ikomeza sha. Yamaye, nkabigera se no ku ntuza, eh? Yewe. Rero no ku bipiki se? Urabona se udatambika ku ruhande? Gusa ubwo umuhungu wayiguteye buriya ntabwo yagize ra? Oya, ni abashuti banjye twigana, nta kibazo. Oh, ariko wambaye n'agakariso keza. Si uko ntarinzi ko burya umeze gutya wa. Daddy, ni ikariso zigezeho gutukura kwereka gato. Oya, ari gukunda nawe ibintu bigezweho byiza. Oya nawe, wowe gukora. Ukuntu ari keza, si ko mama wanjye mbona hari ibintu afite We yagize daddy, nawe uri simbizi. gukabya. Ukora ku bintu. Aragenda mama wawe akagura iby'ibihumbi 100,000, ariko yabizana ntabwo ari nabona afite utuntu twiza nk'utu. Oya, none se ngana nawe? Oya, reka gukoraho cyane. Oya, ko mbona se uri n'inzobe, burya usa gutya wana? Oya kandi ntabwo mpazi. Oya, none se None se uri gukabya nawe? Oya. Ariko Kuri cyiza sha, uzi kuri cyiza. Nyine. Urumva mama wawe nawe urabizi ko atarazi ko ufite ino tattoo, sibyo? Oya, daddy. Kandi se uragira ngo babibona bimenye ko Daddy, oya, utazayoboya. Ngaho rero reka ndebe, komeza uzamura Waba amaguru umemukiye neza. rwose. Oya, azamura amaguru neza, None nta se ubwo no kibazo. kuzamura amaguru byaba birimo? Ii, ariko none se utu ni uduki? Oya, Mana Utu yanjye, ni uduki. mbega! Oya, wigira isoni rega, nta Yesu kibazo. Mwami. Wigira isoni, utu tuntu se nawe uratugira? Utu twari twose cyangwa bapfuye ku nyine bigukoreye? Abana twigana. Ntuse soni, hako nawe wagiye ungirira surprise nyinshi. Utu tuntu harya urambwiye ngo ninde ngo wagize gute? Ni umushuti wanjye. Ariko nizere ko ari umukobwa, ni umukobwa. Gusa umuhungu yabikora? Ko yakugira utuntu dutoya wenyine? Gusa ubu ni duto. Iyi ni duto. Aya. Gusa ntureba, oya, tambaraza neza. Oya, none Niko utu tuntu se kari twiza, eh? Ariko daddy, nawe uri gukabya. Oya, ni Uzi twiza kunkura rwose. ku bintu. Ikibazo ni uko Cyaha. gusa utuntu mbonye wambaye n'ikariso, ariko ni dutoya. Ariko Gusa nkubwire oya, ariko si ukuri kunkurura Oya, ikariso. Ahubwo wari ubizi se? Oya. Uvuga ngo buriya Kunkuramo ikariso. Oya, ntabwo ndi bubikuremo, buretse gato, ahubwo Daddy. nkubwire, aho uzi ko hari ikintu nshaka kugushingira bora, nanjye sinshaka kuzayirirwa hano mu rugo. Yego. Ntabwo mbishaka. Ngakora. Eh, cyane, ugakora, hanyuma n'iriya modoka Daddy, nshaka nzahita alimentation. nyiguha, nzahita ngura modoka yanjye abe uzagendamo. Hari indi natumije, buriya izagera hano rimwe na mama wawe. Yego. Eh, cyane. Ariko nari ndimo nkubwira, n'ubundi ndimo ndakubwira buriya Oya, abagabo nyine wo gukuramo ikariso. Buriya abagabo nitwe tuba tuzi Daddy. ibanga ry'umugore. Ndikubwira ese urarizi? Rero ejo bundi uzaba wagiye, buriya wageze mu rwawe, kandi ndagira ngo uzagire uzi ubwenge ku buryo inka zawe bazaba baraduhaye zitazaba bazitangiye ubusa. Kandi umukobwa wawe None wanjye ntabwo none ikariso kwikuyemo? None ndimo ngira nkubwire, uri abagabo nitwe Awe. tuzi guca imyeyo neza, uri kumva? Burya babyita imyeyo, urabizi se? Wari ubizi? Iyi nari mbizi. Ah, si wumva umukobwa Ariko wanjye nyine rwose. mama ntabwo abizi. Oya, ni kugira ngo nkwereke ku buryo wowe nakubona azahita rwose akuguriza ukuntu abikunda. Nawe yari yarambwiye ko Yego. azabwira tantine Mama arabikunda. akamukorera cyane. Yego. We yagize isoni, arambwira ati: "Umukobwa wanjye ntabwo yabyemera." Ati: "Nzabwira tante we azaza arimo." Ariko Mama azishima. Ariko ntabwo azi ko abagabo ari twe tubizi buriya kubarusha. Nose Umva rero nkubwire, harimo nkubwira ibya ririya duka rwose unsabye se, alimentation. Nta kibazo wowe, sibyo? Njye nzayiguha kandi nzagushyiramo buri kimwe cyose, sibyo? Neza, nta kibazo None gihari. Ariko aho reka ngukururireho gatoya. Reka Wowe? nkubwire, Daddy, wowe? Cyane. Oya. Ngukururireho gatoya, sibyo? Ni byiza, ndabizi wowe uzajya uza ukore bino byumweru 2. Daddy, daddy. Ibi byumweru 2 bizarangira rwose mama wawe umeze neza, nakubona azahita agusohokana rwose, azahita akugurira rwose neza bishimishije. Yes, ngaho tega nkwereke, ariko nyine biraza gusaba yuko Nkuyemo ikariso biraza kugoma. gusaba ko mukuramo ikariso Oya, neza, ariko sibyo? babarira basi. Nkabigukora. Reka nkore, wabyumvise Maze ukuntu ari reka sawa basi gukoraho? nkomeze nyambare. Uri kumva? Ngaho reka nkorere inyuma wumva uri kumva umeze gute? Mana we! Uri Daddy wawe. Uri kumva umeze gute? Nose ubwo Mana yanjye! Uri kumva bimeze gute? Daddy, mba Si sawa? Si sawa? Yewe we! Ngaho mba nkakubiyeho kandi ubwo uracyambaye, mba nkakubiyeho. Ariko nyine ugira gakeya. Ngaho rero kugira ngo bigende neza, sibyo? Ntanabikubwiye kandi ibintu ngiye kubwira urabizi, sibyo? Ngaho rero ubwo windushya nanjye ubwo njya kubigukuriramo, urabona ikariso wambaye nanjye yanshanze, ndabona ifite n'imashini ku ruhande, byanyobeye. Reka nayibonye cyajya uri kunyereka ya tatouage ngaho yikoreremo, ntago nabishobora nawe. Ariko Karoshye daddy. Ugire gakeya. Tugiye kuyikuramo se? Ngaho Kurureho gake gake. Umuntu wabinkuriye yankururaga gake gake, ntabwo yambabazaga. Ngaho yikuremo, sibyo? Oh, yo, uzi ko ari na nziza, zana hano mbanze nyirebe wowe. Ewe, uzi ko uri umusirimu. Ikariso. Mbese nk'utu ufite tungahe? Nyine. Ariko uzi ko soni burya nibagiwe. Ariko nyine hari utundi tugezweho turutu. Tugura angahe se? Buriya tugura kangahe? Agapaki kagura 30. 30 ari make cyane se? 30. Harya mfite ikaramu hano na ngiyi nayibonye, aka gatabo kashi. Dore ngaka. Buretse mwandikira agasheke gatoya, ariko gatoya, ntuzabibwire mama wawe, uzagende nyine mu kanya nka nimugoroba ujye gushaka. Ariko urashyiraho nayi nayi nayi. Ndaje nkwereke, nta kibazo. Kira. Akira se 200 se ahagije se? Ntuye supermarket sinabwo nzana. Oya nyine ngiye kuba nguhaye kujya kugura utundi dukariso. Wowe nta kibazo nyine. Mana we angahe? 200 se turavamo. Tuzakumaza byibura nk'ukwezi kumwe. Isuwe. Mwakira ariko noneho urabona ko wayikuyemo mbona ni sawa. Sibyo? Dede urakoze. Haryama hano. Kuri gakeya sibyo? Ryama gutya nkwereke ngaho tandaraza. Soni. Ufite uzi ko ufite ibintu byiza Soni. Baba we. Ni byiza sha. Ufite isuku. Oya dadi nta kibazo. Uzi ukuntu ufite isuku. Ndi nka papa wawe nta kibazo. Kandi ubundi ntukazajya unanenya burya kuko se urabona njyewe ntasa neza. Sinsa neza se. Nose mama bimenye. Akusha Soni ndumva nkonje rero sibyo? Ndakonje kandi ndamutse ndyamye. Turyamye hano mu ntebe nta kibazo. Reka tube twiryamye hano mu ntebe ariko. Gusa hari icyo utana Soni. Uko wabibonye hari ikintu utana. Ahubwo reka nkubwire sibyo? Urira nk'uko wabimbwiye. Ngaho tega neza nkwereke tega. Uri kumva bimeze gute? Ugira gake kubabara. Kurura gake. Gake uri kumva bimeze gute? Umeze utangiye no kuzana utuzi noneho. Niko burya urananyara sha. Urananyara. Uri gukurura gusa ko numva ntazi ukuntu bimeze. Uri kumva bimeze gute? Nyine. Uri kumva bimeze gute? Ngira wumve neza. Inkoze hano siri kumva bimeze gute? Reka ibyo gukuramo mbere nkumvishe. Reka nkore hano wumve uri kumva bimeze gute? Uri kumva bimeze gute? Ni byiza. Uri nawe ndi kumva utangiye kumfata. Uri kumva ari byiza. Gutyo uri kumva bimeze gute? None mama yarakize. Yarakize se? Oya nta kibazo se ko nawe nta kabuza ko bihari. Ntushaka ukoreho nawe nta kibazo. Oya ntabwo aba yishimye. Nawe kora wumve wigira isoni wininya nta kibazo. Niko Soni. Nkoraho hano ukora hano nkereke. Ati nkurihe? Ukore he? None se ariko rero Soni nawe mba twumvikane nkubwire. Nase dade gukora byari birimo. Numva nyine nkubwire. Urabizi nakwemereye iduka bitari muri gahunda. Kandi nakubwiye ko naya modoka irangenda murayizi si nziza se. Sinakwiye ko nzahita nyiguha se. Kandi urabizi ko yari hagati yanjye nawe n'ibanga ryanjye nawe sinshaka ko mama wawe azamenya ko nagushingira. Ubwoba mama bimenye n'ukuri yanjye. None rero umva ikintu nshaka Soni. Ikintu nshaka. Bose nawe tugomba kuryamana uri kumva? Urabibona nawe tugomba kuryamana. Kuko ibyo bintu byose ngiye kugukorera. Uri kumva tugomba kuryamana kuko tugomba kuryamana rwose kuko nkaryamana na dadi. Cyane hari ikibazo se? Rega nta kibazo. None biriya bintu mbireke kubiguha. Oya nyine nabyo ndabishaka kubera abana twigana benshi ni abakire nyine. Nawe ariko uri umwana w'umukire kuko uramfite nose wabura iki? Mama se mama ntabwo azabimenya nk'uko nakusezeranyije ko raduka ngiye kuguha. Usibye imodoka yonyine nzamubwira ati ntabwo azajya agenda n'amaguru umwana buri gihe. Gusa nyine numvise biryoshye nibyo se. Ariko wigira ikibazo rama tugiye kwiryamanira nta kibazo nka dade yakora ikibazo ibyumweru bidufitanye se suza wishimye. Oya nanjye Rega nawe se ntureba uretse nkumvishe. Ngizemo agatoki uri kumva ameze gute? Uri kumva umva noneho ebyiri se ntizagiye. Yakusha nawe uri umwana mwiza burya ntabwo nari mbizi. Ngaho rero ntureba ko utangiye. Turabikora hano muri salo. Hano muri salo se? Urashaka tugiye mwana? Tugiye hehe? Ahantu wumva rwose ugiye kuba neza nka kwa kundi nyine wabibonye muri filime. Ese wabonye ukuntu wabishimye? Ngaho nta kibazo. Mama ntabimenye. Oya ntabwo yabimenya rwose. Ibaze mama amenye ko namuciye inyuma. Ngaho mfungura n'umukandara ahubwo. Mfungura n'umukandara. Mbona n'ubundi n'umukandara w'ubwoba. Yawufungure nta bwoba se sinkumvishije ukuntu bimeze, wumvishe bitaryoshye. None ibibazo iyo nigeramo ukuntu biba bimeze. Gusa nyine ni byiza. Wabyumvise nawe? Byiza cyane. Ngaho Mama yarakize. Iyo pantaro yinkirira hariya. Ngaho ngwino nkwereke. Oh, si wumva? Daddy, nyine uri kugira cyane kandi uri kunukinga. Daddy, nyine gira gakeya, ndi kumva ari kunukingana, ni kinini, noneho cyose uri kugishyiramo, gishyiramo gake gakeya. Oh, none se uhise ubabara koko kaka? Ni kinini rega, ari kunukingana, gishyiramo gake Uko gakeya. nguko se? Noneho gutya bisaho. Uko nguko. Gake gake gake. Iyo se telefone yanjye iri gusona? Iyo se telefone yanjye iri gusona? Ninde se uguhamagaye? Neza, turebe. Cyangwa uca inyuma na mama? Uzi ko ari mama wampamagaye? Ma? Mama warampamagaye. Mama? Mama Oya, wampamagaye. oya, oya, daddy, oya. Mama. Mama we, noneho ndapfuye, mama aranyica. Cyangwa Mama. cyangwa flight yapfuye. Aragarutse, mama we, Usanga mama atari hano, aranyica. atatubonera mu madirishya. Mana.